nongeye kubasuhuza cyane mwebwe banyeshuri ba gitari, ndabakiriye cyane kuri Ndizi Note online music class. Uyu munsi tugiye gutangira isomo ryacu rya introduction to the guitar. Turarebamo parts of the guitar, turebemo n'uburyo turegera gitari, hanyuma noneho ndabasigira n'umwitozo mugomba gukora, then muzanyoherereze amavideo yanyu. Niba utari umwe mu banyeshuri mfite, wareba nimero ziri aho hasi muri description za WhatsApp ukanyandikira, then noneho nkakwadinga mu banyeshuri banjye. Okay, uyu munsi rero twagiye n'isomo ryacu, isomo rya gitari, introduction to the guitar, parts of the guitar and the tuning, cyangwa se uburyo turegeramo gitari. Intangiriro yacu kuri gitari, gitari ubundi igizwe n'ibice bitatu. Gitari igizwe n'ibice bitatu. Dufite umutwe ni ukuvanga kugera ahangaha, then noneho tukagira neck ni ukuvanga kumanuka, cyangwa se icyo twita ijosi. Then noneho hakaza bode ni iki ngiki muri kubona cyose kiba gisigaye, icyo twita bode. Noneho kuri ibyo bice hariho udusubparts. Dufite uduturning keys, tuba ari dutandatu, cyangwa se babyita amaregarage mu kinyarwanda, niko bakunda kubyita. Then noneho tukagira hano ku gice cya kabiri tugiraho icyo bita flats, cyangwa se udukadle, tungutu tugiye tumanutse tw'utuzu. Then noneho tukagiraho na string esheshatu. String ya mbere ni iyo hasi, string ya mbere ntabwo ari iyo hejuru. String ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu, then string ya gatandatu. String ya mbere yitwa E, string ya kabiri yitwa B, string ya gatatu yitwa G, string ya kane yitwa D, string ya gatanu yitwa A, string ya gatandatu yitwa E. Okay, then noneho ku gice cya gatatu, iki gice cya gatatu tugiraho icyo bita sound hole, tukagira icyo bita bridge. Ndumva ni ibyo ngibyo by'ingenzi cyane bikunda kugaragaraho. Hari akandi karangaha bita turning keys, bita tuner, cyangwa se guitar tuner, ari nako bakunda gukoresha iyo barimo bararegera gitari. Iyo harimo gitari yanjye nta buye ifite, ariko iyo harimo ibuye bakanda ahangaha bakaregera gitari mu buryo buri electric. Okay, part 3 tugiye kureba ni uburyo bwo gutuninga, cyangwa se ikindi kintu tugiye kureba muri introduction yacu ya gitari ni uburyo bwo gutuninga. Tumaze kureba ibice bigize gitari, tugiye kureba noneho uburyo bwo gutuninga gitari. Gitari yacu rero, uburyo tuyiregeramo, uyu munsi turakoresha uburyo buri bwo kumva. Ntabwo turi bukoresha ubundi buryo, kuko uburyo ubundi tugira bwo kuregera gitari ni uburyo butatu. Bwa mbere ni keyboard, dukoresha keyboard cyangwa se tugakoresha piano. Uburyo bwa kabiri dukoresha ear, cyangwa se ugutwi kumva. Uburyo bwa gatatu tugakoresha electric tuner, cyangwa se tuner iyo ariyo yose wabona. Uburyo bwa kabiri rero nibwo tugiye gukoresha, aribwo buryo bwo kumva. Ni ukuvuga ngo ubwo buryo tubukoramo, dukora ku murya, hanyuma tukaza kuwushaka hejuru yaho muri fret ya gatanu. Ni ukuvuga ngo fret ya gatanu niho turegera, niho dukoresha niho dukanda turi kuregera gitari yacu, muri fret ya gatanu. Uretse B yonyine, cyangwa se ugiye kuregera umurya wa kabiri wonyine, niwo ujya gushaka
kuri string ya gatatu, ubwo ni hejuru y'uwo murya, kuri string ya gatatu ariko mu kazu ka kangahe? Mu kazu ka kane. 1 2 3 4 mu kazu ka kane. 1 2 3 4 mu kazu ka kane niho tuza kuwushakira. Kankukubite numve ko ariwo, hanyuma nze ku murya ukurikiraho hejuru, umurya ubwo ni umurya wa gatatu mu kazu ka kangahe? Ka kane. Urumva ko niwo urimo. Then noneho indi mirya yose isigaye yose uretse umurya wa kabiri, indi mirya yose isigaye turayishakira mu kazu ka gatanu. Ubwo reka duhere kuri uyu murya wa mbere turebe ko biri busoundinge nk'uko bisoundinge. Turabanza tuwukubite cyangwa tuwukore uri open mu buryo bwo kuwumva, noneho tuhite tujya ku murya wa kabiri ari wo B, tuwukoreho. Urumva kutarimo neza. Ubwo iyo twumvise utarimo turagenda tukaza ahangaha tugakaraga tuwongera tukumva. Ntabwo urazamo, uzamutseho, ubwo birasaba ko tuwumanuraho. Urumva ko ujemo noneho, harabura gato turamanuraho nanone. Okay, urumva ko umurya wacu urimo. Bisaba gukoresha amatwi, iyo gutwi kwawe kutarakomera ni ukugenda ubikora, ni routine bigenda biza. Urumva ko iya mbere irimo, then string ya B nabwiye ko ariyo yonyine tujya mu kazu ka kane. Ubwo ni ku murya wa gatatu tuyishakira mu kazu ka kane. String then ya gatatu nayo turajya ku murya wa kane kuyishaka, ariko mu kazu ka gatanu. Urumva irimo. Urumva ko irimo. Then umurya wa kane ku murya wa gatanu. Urumva ko nawe urimo. Umurya wa gatanu ku murya wa gatandatu, fret ya gatanu. Ntabwo urimo neza. Urumva ko nawo ujemo. Okay, tumaze kureba rero ibice bigize gitari yacu nk'abanyeshuri ba gitari, nk'ibintu by'ibanze tugomba kubanza kumenya. Noneho tumaze no kureba uburyo gitari yacu tugomba kuyituninga, kuko ntiwakina gitari itaregeye, mu buryo bwo kugira ngo isoundinge neza. So noneho rero tugiye kureba exercice tugiye gukora, hanyuma muzayikore neza, then noneho munyoherereze amavideo nk'umukoro. Turabanza dukubite uyu murya wa mbere inshuro enye. 1 2 3 4. Tujye ducacinga urutoki rwa mbere, akazu ka mbere, umurya wa mbere. Urutoki rwa mbere, akazu ka mbere, umurya wa mbere. Please mubikore neza. 3 kano karekura, ubwo uropeninze. Umurya wa mbere, akazu ka kabiri, urutoki rwa kangahe? Rwa kabiri. Ukomeza gutyo open. Umurya wa mbere, akazu ka gatatu, urutoki rwa gatatu. Ukomeza. Ukomeza noneho ukagaruka inyuma. Ni ukuvuga hano ndakubita bitarambirana. 2 3 4 2 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Okay, ibi ngibi urabikora hose uzamuke na hejuru. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2
open close, urutoki rwa gatatu open close, urutoki rwa kane fret ya kane, gutyo gutyo ni kuri bugende ukomeza ubikora. Then iyo ni inshuro ya 4 times, then urakora iya 3 times, ukore iya 2 times, ukore iya 1 time. Urugero wenda rwa 3 time, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Urugero rw'inshuro ya kabiri, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2, ugaruka back. None urugero rw'inshuro imwe wenda 1 1 1 1 1 1 1 1, open close open close open close. Yes, murakoze cyane rero banyeshuri ba gitari. Njye nabagezagaho isomo nitwa Ndizinote. Ndabinginze mukore ama exercice neza nkuko nayabahaye, kugira ngo nkuko twiyemeje gukora umwaka wose tuzabashe kugera kuri resultat nziza. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibarinde.